Yesu mwami Kristo ko Yesu we mbonye shano izina rya Yesu mwana wanabaye Yesu we urunuruke Yesu Kristo uyu se ni wa mukobwa mwiza narebaga mu izina rya Yesu tukasata Yesu we ayi we manu we ayi we manu ayi we kwa motita ka we kugerayo rwose ni hariya hafi hariya kuri kaka uyu mwana abaye iki reka dutokora uno muntu kokuru ubaye ute mwana uratuko mama utaturebe n'igiki kigutokoresha mama we n'igisimba egera hino gutokore mwana egera hino gutokore bana gutokoza ikira reka no gutokoza ururimi kiri kukurya egera hino nyevure baba we kiri kukurya baba buretse akaya kabira kanya gutokora wa mugenzi genda uragerayo genda urahagaze ngaho oya reka nokora undi mwana reka nokora uyu mwana baba we kiri kukurya oya baba we ingwina egera hano hino hereka egera ngo ntokore mwana oya ntago kijya kiri kukurya ako se ntari kumutokora urajya ngo se mutuku urajya ngo mutuku genda kinyayemo ngeze ngo uretse mwereka kiri kukurya egera hino nkutokore nyegera nkutokore uretse nkutokore reka nkubayu wakoye baba we reka nkutokore rwose reka nkutokore egera hino nkutokore ese uyu muntu uri kunokora uretse nkwereke reka nkwereke egera hino nkutokore mwana wa reka nkutokore humura igitotsi cyose ndagikuramo rwose reka nkutokore egera hino nkutokore reka nkutokore oya tuza reka nkutokore iyo umuntu yatokore aritonda reka kiri kurya ntabwo urimo uragira vuba kiri kukurya buretse ngira vuba ndagikubita mpaka amazi ashizemo humura ko kitavamora nakose nagutokoza ikisha nagutokoza kiri kukurira hehe mujisho kiri kukurira inyuma mujisho mwindani egera hino nkutokore gusi umuntu uri kunokora we oya reka nkutokore ube humura nkureka nkutokore rwose humure ndabizi igitotsi kiraryana ariko siko buretse nkwereka fata hano none reka nkutokore nese ye ngo unyegera nkutokore oya buretse nkwereka none se buretse rero igitotsi kiraryana iyo cyane oya humura reka nze nkivure reka nze nkigukurira reka nkwereka regera hino nkwereka humura reka nkutokore reka mbikore humura reka nkutokore reka nura cyane reka nitunu ni cyongana umusozi reka nkubayo reka nkutokore se kandi tuza nkutokore birabana urabona ko ndakora cyane koko cyakurya ariko se wumvaga kikurya cyane cyakurya cyane wumvaga rwose kikurya dore cyatangiye gutuma uzana n'amazi nako intuza amarira cyanyayemo yababa we ihangane baba we wari wababaye koko dore n'amaso yawe aratukuye rwose
kutari rwambaye se tuza humura ubwonko bwose humura ubwonko tokoye bwose humura dore rwose uri umuntu mwiza urakoze kuntabara rero Nda rwose ndi mwiza rwose bajya banabimbwira rwose ko ndi mwiza cyane rwose ntibaye babawe reka twifata agafoto k'umuntu wantokoye njye mwiba yo agafoto se urakoze agafoto iya babawe agafoto se agafoto komeza ugafata agafoto komeza ugafate rwose agafoto twasoje murakoze cyane rero murakoze cyane ngiye muri interview ugiye muri interview ngiye gushaka akazi turebe ko nabona akazi ubu niyo nanakererewe rwose humura rwose hoya humure none se uragiye se hoya wigenda ntabwo ndagiye rwose hoya humure reka buriya rero umuntu we kada akazi rega ntabura akazi ndagiye hoya ariko se reka nkubaze reba umugenzi wari kunyishyura ku bwawe aragiye nanjye ngo ndikugutokora ngo ndikugira gute ngo ndikuguturubiga muragiye oya rwose oya rwose wanshimiye rwose ariko gera ukuntu ko nshimira nyine bya kigabo nako byo kugira bya kigabo se ni gute kwa kundi abagore bashe oya burese ariko ko se uragenda uhubagurika nagukira ari ikinyamiziga kira ni ikinyabiziga humura reka nkucyarezeho gatoya noneho rwose humura ndakwirukankana rwose ndakugera esanse ihora yuzuye rwose urangeza ahantu ngiye se rwose ndakugezayo humura nta kibazo ngaho urakoze oya da ngo tugende unjyane rero oya banza umpimire nushaka upime ku kayiko nushaka weke nkoze midonyo nkoze muri mwe gusa urama nkoze kanga n'urwara rwose kanga n'urwara kangana nk'uko ngo ingato ntabwo ndi kumva ibintu uri kumbwira rwose wese ugiye kwa pozotinga se ngo zaportizinga neke reka urampemba rwose nanjye kanga n'urwara rwose kanga kanga n'urwara rwose kanga n'urwara ahubwo agira vuba abantu bataraza urabona abantu impande n'impande bataraza rwose none se ubu koko nawe oya ariko se koko izo za koko uri rusake wowe uri muri za koko ntabwo kandi ufite ibibazo ukamureka ukora ibyo ushaka oya ibibazo abagabo ibibazo turabikora nzabyirengera Yesu mwami kirisito Yesu we mbonye ishano mu izina rya Yesu mwana w'abaye Yesu we urunuruke Yesu kirisito uyu se ni wa mukobwa mwiza narebaga mu izina rya Yesu tukasatani Yesu we ayi we mana we ayi we mana ayi we gatanu ayi we kwa matitaka we